Ngo gusasira, ngo kugira gute? Sha, izi TikTok shaho. Ariko mwari muri aho? OK, ngewe mfite ikibazo, hari ikibazo mufitanye we na Isimbi. Simbi ni uwe harya? Uwo nguwo nyine, uwo mukobwa. Icyaragwa ko ntanamuzi mwa, icyaragwa ko ntanamuzi. Wowe niwe uteje ikibazo rega ndoba. None se ngewe ndi kwibaza, hari ikibazo gihari? Nyine wowe niwe uteje ikibazo ahubwo, niba utanabizi. Uteze, OK. Ukimara gufata ijambo, none se bro, izi I'm TikTok sorry. Bro, izi Reka TikTok nceceke. ibintu Reka nzibe, reka nzibe, reka Oya, nzibe, reka izi ni TikTok shaho, naranze no kubiza bibi bro. Abahungu banzanye hano barankoshereje kabisa. Ntabwo ari excuse ngo ndi kukubwira, naragasitapinze kuko nandi guhereza grand frère amafaranga barayajyana, arambwira ngo ntabwo yamugezeho. Rero nihangana ko be twagiye kuryama. Oya, nta kibazo, ariko tomorrow ntanabikurikirana ntabibyutse. Rero muri kuza mu kahe gasirima? Hmm? Mugiye kuza mu kahe gasirima? Ni New York. New York mu kahe ga state nyine? Mwe no kumva ngo gusa muje New York gusa mutazi n'agasirimu bwiya. Habaho New York Buffalo, New York Kentucky, New York Arizona. Wamubonye Byuta aravuze ngo ntabwo ujya ubura impamvu, bivuze ngo Byuta arakuzi, ntabwo ujya ubura impamvu. Inde? Njyewe se? Wowe nyine. Njyewe? Byuta se? Ntabwo ndi Murazi ntabwo ujya ubura impamvu. Impamvu imeze ute? Hmm? Oya, muzehe yakwemereye amafaranga arayaguha hano. Oya. Oroke. Muzehe nubwo wajya kuvuga ati mu Aya mwana Arani ntabwo ari imboma. Arani nimba akubwiye akamapo ko muri Ariko uri Afurika sérieux, njyewe uri kanzi. kumfata nk'imbobo. Jackson, nkubwire umuntu w'inshuti yawe wakoze umuti kandi ntari mbyiteguye. Rukeni na n'akandi kaniga kaje ngo none undi, reba wa muniga wavuze ngo ati jyewe hari ndamutamo byeri, uramwibuka? Yohereje 65, uramwibuka? Sinoza se si sexy Alex. Aha, yohereje 65. Urase karagira ingurube shaka zibaga. Abaga Nimbe. ingurube muri Canada. Nta kibazo ko ari none se kamubaze ikize uri kumva umutima yashyizemo byeri igura 28. Ariko ntabwo akorera kampani, umva wakikwigira. Nta Ntabwo kibazo, wowe akorera nugira kampani, ikibazo cyanjye arikorera. njyewe. Arikorera. Mani n'uyu mujama mani ntari biryiwe yayaguha. Man, uriya muniga yarankomye, ntitwavuganye birebire, yarambwira ati mpa namba, ibyo gusa ndayimuha, 65, ndagazwa. Yego, bakumva urarikorera bati Abarundi bazi gushakisha imirimo shahu, ntabwo Ni Umurundi? tumeze nkabo. Ni Umurundi nyine, aho wari uzi ni Umunyarwanda. Umurundi koko? Ni Umurundi ariko yakuriye mu Rwanda. Man. Ni nka gutya Man. Mbese. Ibaze kugura no, rero uriya rero uriya muniga wumva ukuntu ari umwana mwiza, yaguze ibyo Ariko kunywa usaba agura ex n'ibyo wawe kurya. ngo ni ibura. Kurwaza umutwe. Mbabarira, mbabarira ese. Arani. Mana we! Karame, karame. Arani. Karame. Mugiye kuza hano Syracuse se? Karame karindwi. Mugiye kuza hano Syracuse? Ya. Ngutuye hasi gaswerere none. Nzanayimena n'ubundi sha. Arani none se Je mugiye kwana, mugiye kwa Tofe? Ariko ndahanyura, ndi kujya muri nuza ndi kujya muri Arizona, Phoenix. Awe sha, rero niho umenye ko uzi ubesha wa kibuga we nawe. Ubwo se uriya Aje uturamye mubeshe akabeshya. Urabona ntaparitse, ubu ngiye kuruhuka. Reba kuva hano None no se mu gihe uri kugera kuruka ntabwo Arizona. washyira amafaranga? Listen. Twere. Kuva hano no Ndaparitse kugera ndi kuruhuka. Arizona ni amasaha 17, ni nko kuva hano no kugera iwanyu. Ndi kukubwira ati nsigaranye amasaha, ntabwo uri kunyumva. Arani we, ububeshi bwawe maze kubumenyera. Kareba, ariko uze ndakwakira ibikopo bya Bafaro bize biguswere. Ntakubeshya ngana. Eh? Sinza mbona Umeze unywa gute? Heineken, ndaguhuza na Muyo nawe ko akunda Heineken nkawe. Ugiye gusura se wa Oya. wundi? Oya, ntago ahubwo Mutapinga. kariya ka mitsingi uriya musisi ari gusoma. Ubu.